Reka mba ikaze mwe mukuri iki kiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Imyaka isaga 24 ishyira 25 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe. Muri iyi myaka mu karere ka Nyaruguru kimwe n'ahandi mu Rwanda intambwe ishimishije mu kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge imaze guterwa kandi imihigo irakomeje ngo abatuye Nyaruguru bakomeze intambwe idasubira inyuma yo kwimakaza ubunyarwanda bushingiye ku ndangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda. Mu gukomeza gushimangira iyi intambwe ku bufatanye na Unity Club intwara rumuri mu karere ka Nyaruguru habaye ibiganiro byahuje abaturage n'intumwa za Unity Club ngo ubutumwa bw'ubumwe n'ubwiyunge bukomeze bushinga imizi. Mu kiganiro cy'uyu munsi reka twibande kuri ibiganiro bya Unity Club n'abaturage ariko tugaruke no ku mateka ya Nyaruguru. Nge ni Theo Bureze Kigabo, ikaze kuri mwese. Reka nsubire inyuma gato mu gihe 1994 mu bice bigize akarere ka Nyaruguru umwijima wari wose. Mbibutse ko Nyaruguru abahazi neza buryo wambutse umugezi wa Kavuguto wabaguvuye mu yari Gikongoro ugana muri Butare. Ibi byatumye muri ibi bice bigize Nyaruguru haba umwihariko mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Abari bahari icyo gihe bo ngo babonaga kongera kubana ari nk'inzozi zitazakabyo. Tuvuye ibundi rero turaza tuje hari ahantu hano hasi hari uruzi rw'Akavuguto tukabona abatuye hari hakurya amahema tuyabona bari ku Gikongoro hano noneho bakavuga ngo hariya ngo ni mu Faransa u Rwanda rubayemo kabiri ntabwo hano ni igihugu cy'Abatutsi hariya ngo ni cy'Abahutu twebwe rero tuzi inkotanyi zireze twigera tutumva rero batumva rero bariya abantu muve nimwe mwarabanaga n'ubundi none twagize intambara turashaka ko mubane muzave nimwe uwasigye umuntu ikintu agende bahurire hano ku ruzi rw'Akavuguto akimwaka munaganire munavugane ibyo musigiye abiguhe ibyo utamusigiye uzayimaze uzwa mutwara ikintu azakimwishyuza hazabaho kwiza imitungo azakishyura ariko byanze bikunze n'abanyarwanda bazagaruka mu bane nk'uko mwabanaga numvaga mu by'ukuri ntabahereza n'ukuboko kwanjye singiye kuramva beshya ubwo njyewe nari mfite umuryango uhagije umuryango wanjye wari warashize nsigaye ari jye n'abana babiri kandi twari abana umunani ubundi twarimo tumaze ubwicanyi nyine tumaze gukora jenoside jenoside imaze kuba abantu bapfuye bakize barangiye ari intumbi gusa ku misozi mugabo hano hakurya ntawarebagayo ntawahageraga hakoreraga inkotanyi za FPR ubwo aba bacitse ku icumu baza kugeraho nyuma nabo baraza bamaze kuza noneho ingabo za FPR zikajya zinyaruka zikaza zikahagera ntago bazikoragaho nubwo abafaransa bari bahari barareberaga gutya gusa ubundi babonye bigezeho abafaransa bahambira utwabo bagendeza kibeho ubundi ingabo zikajya ziza zikagera no mu nkambi twari turimo zikatwigisha zikatubwira ati nimutahe mujye kubaka igihugu abishe bakoze icyaha bazagihanirwa. Nyamara leta y'umwe bw'abanyarwanda yafashije abavandimwe maze bongera kubana ndetse uyu munsi aba nibo musemburo umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda aho batoza icyo bari cy'uyu munsi. Habayeho igikorwa gikomeye cyane ubu tubona ahangaha twese yaraduhuje iratwigisha umwe wese yumva aho yari yaratsimbaraye ku mutima we arakeye uhari wa uko umuntu yumvaga avuga ati nubwo bimeze gutya na gutya ariko kuva twigishijwe twarangije kwiyunga mu by'ukuri ni ibintu natangira ubuhamya ni ibintu aba bose bazatwumva bashyigikira ku buryo n'uwaza mu ngo iwacu dutuyemo agahera ku mwana w'uyu mubyeyi cyangwa ku mwana wanjye ubwiyunge burahari pe bamaze kudusakazamo inyigisho bya bindi byose wumvaga by'imbere kabiri ku mutima byahise byeyuka buri muntu yibona mundi nkareba uyu nkabona n'urutoki rwanjye nareba umwana we nkabona n'urw'umwana wanjye noneho turakundana nk'uko twakundaga na mbere izi iduteramo izindi mbaraga
mizindi mbaraga zitwibagiza bya bindi byo kutekereza ngo ibizanagara kugunda mu gushimangira intambwe umwe n'ubwiyunge mu Rwanda imaze guterwa Unity Club intwara rumuri umwe mu bafatanye ikorwa mu kwimakaza umwe n'ubwiyunge yohereje intumwa mu karere ka Nyaruguru ngo iganire n'abaturage maze ikomeze kwizura umuri koko mu kwimakaza umwe n'ubwiyunge so ubu twatwaje aha ngaha nk'intumwa za z'umuryango witwa Unity Club intwara rumuri uwo muryango ni umuryango uhuza abantu babaye abayobozi bakira abayobozi abafasha babo kandi urimo umanura ubutumwa bwawo inzego zawo ku turere ku mirenge kugira ngo bigere mu baturage bose niyo mpamvu ubu ngubu twaje kunganira abayobozi mu nzego z'imitegekere y'akarere y'umurenge ukagari umudugudu kuza kubunganira kugira ngo tuganire n'abanyarwanda ku kibazo kirebana n'ubumwe n'ubwiyunge by'abanyarwanda Indashyirwa za Nyaruguru zafashe ijambo zagaragaje akazi ku mutima maze zigaragaza aho zigeze muri uru rugendo rw'ubumwe n'ubwiyunge kuko icyunamo kigeze tugenda tugira inkunga duha abantu batameze neza badafite uko bameze ariko ntituha bo mu itsinda ryacu turinga imbibi tukaziha naho hirya turagabirana turatunze akarere ka Nyaruguru karongeye kadufite inkoni turatunze tugabira n'abandi nizeye kandi ko n'ubundi bazakomeza kuduha dutunze inka dutunze ihene dutunze rero dufite inyigisho zatwubatse ubuyobozi bw'akarere ka Nyaruguru bwemeza ko intambwe itewe ishimishije ariko hakindi yo gutera ngo ubunyarwanda busage aha ngo ni ugukomeza kwigisha kandi intego izagirwaho dufatanya n'abafatanyabikorwa bacu mu gushyigikira aya mashyirahamwe umwe n'ubwiyunge n'izi gahunda ndetse no kongera kunga abanyarwanda gufasha abangije imitungo y'abandi mu gihe cya genocide kuyishyura navuga nk'amashyirahamwe ya AMI ibyo byose bikorwa twagiye dukora byagiye bitanga umusaruro ufatika ku buryo nk'ubu ngubu aho tubipimira ko umusaruro ufatika cyane nibwo bwa mbere tugize icyunamo cy'iminsi ijana tutabonyemo ingengabitekerezo ya genocide mu myaka yashize wasangaga hariho amagambo asesereza hariho amagambo yo gutonekana harimo amagambo yuzuyemo ingengabitekerezo ya genocide umusaruro ariko muranazi ko no ku rwego rw'igihugu mu igenzura ryakozwe twabonye igikombe cya kabiri mu rwego rw'igihugu ibyo byose biratwereka ko hari intambwe ikomeye twagezeho nubwo tutaragera iyo tujya tugomba gukomeza kubishyiramo imbaraga ku buryo bitahozeho usanga ari intambwe nziza turi kugenda ku ruhande rwa Unity Club intwara rumuri bishimira intambwe yatewe ndetse ngo ejo hazaza h'u Rwanda hazaba ari heza aho abanyarwanda bazaba babanye batishishanya basenyera umugozi umwe intego ari ukugeza u Rwanda ku isonga mu kwesa imihigo igihugu cyacu cyahuye n'ibibazo benshi mwari bakuru benshi mwabinyuzemo ariko ibyo bibazo iyo uhura nabyo uko ugenda ubikemura biguhindukira amasomo y'ejo hazaza iyo wahuye n'ikibazo ukongera ugahura nacyo mu minsi iri imbere ukiteye abantu bavuga ko ntacyo amateka yagize ate yakwigishije iyo uhuye n'ikibazo urugendo rukura mu gahinda gakomeye bagize mu mateka y'igihugu cyacu ariko urugendo rukatujyana rukatugeza aho twumvikana n'abandi n'abaturage ndetse n'abaduhemukiye n'abatwiciye n'abadusengeye n'abadusahuye nabo tukumvikana kuko n'abanyarwanda turi kumwe abaturanyi tugomba kubabarirana tukabwizanya ukuri tukababarirana ariko hari umugabo umaze kuvuga ikintu cyiza nako ndi bose barabohotse ubumwe ubwiyunge mu bikorwa byiza mu cyerekezo cyiza cy'igihugu twese tukagendera mu cyo cyerekezo cyiza byinshi byagezweho gusa urugendo ruracyari rurerure naha buri wese ngo umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda bwimakazwe maze u Rwanda rukomeze rutamba amata n'ubuki
ndabashimiye mwe mwabanye natwe mu kiganiro indakirwa za karere ka Nyaruguru. Mu kiganiro cy'uyu munsi twarebeye hamwe aho umwe n'ubwiyunge mu karere ka Nyaruguru bugeze. Turebera hamwe uruzinduko rwagize Unity Club intwara rumuri mu karere ka Nyaruguru, aho bajyanye ibiganiro n'abaturage batuye akarere ka Nyaruguru mu murenge wa Rusenge, maze bagaragarizwaho intambwe y'umwe n'ubwiyunge igeze mu karere ka Nyaruguru. Ikiganiro nk'iki n'ubutaha. Ukeneye ibisobanuro birambuye kuri iki kiganiro, wasura urubuga rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw cyangwa hamagara kakanya ku murongo utishyurwa w'akarere ka Nyaruguru ni 41 60, maze ubaze icyo ushaka kumenya mu karere ka Nyaruguru. Jina ni Theo Breze Kigabo, ibihe byiza kuri mwese.